hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Cyane ubwo bambwiraga ngonje munzu y'Uwiteka ubu nta muntu utishimira kujya mu nzu y'Uwiteka pe agahimbaza Uwiteka akaramya agasenga mbese byose agahava yumva mu mutima we yumva yaruhutse yishimye cyane pe se ibintu byiza pe ntawe utabikunda pe ariko ikibazo hariho abantu usanga rimwe na rimwe bari ku rusengero ariko ukabona ntabwo afite intumbero nuko abona n'uwo mwuka ntumurimo reka reka ugasanga arasohotse uyu munsi yasengeye hariya ejo bundi yagiye hariya agiye muri zayoni akagucanga ejo bundi akajya muri katolike ejo bundi akajya fosikweya ejo mugahora avuye gusari ukibaza uyu muntu asengera hehe mu by'ukuri ariko nkatwe tuzaba tutagiye gusenga wenda twibe muri karitsiye mu cyumweru tuntu wacu na bibiliya ngo iyo wenda tukabona na korowani ukabona umuntu mu by'ukuri asengera hehe agenda ducana cyane dufashe insengero rwose biroroshye duce ako kavuyo cyane buri wese uzi ko afite insengero asengeramo nk'uko tubona hoteli ifite amakarita y'akazi bakagira amakarita ya serivisi batanga muri izo kampani bakoramo cyane kuko biraturanira cyane abamama bacu basenga abapapa bacu basenga gukora amakarita y'insengero iyo buri rusengero wari ufite amakarita amakarita yarwo ugasanga nyine urusengero ufite ikarita kari ikintu umuntu ashinzwe cyane njyane tukamaze impaka nsengera aha n'aha dore ndima muri korari ngiyi ikarita yawe ikagaragara cyane ubwo yaba ari ikarita igucisha ahantu ikakwambutsa njyewe nitwa etienne ndi umudiyakoni aha ngaha ikarita yanjye ni iyi bikigaragaza cyane ubu byajya bituma umuntu yumva ko urusengero ahantu hari seriye cyane atari uko ngo agende uko abishaka ngo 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 ugashyira amafoto nyine bagaragaza uko mumeze cyane si wowe ngo mushyira ngo amafoto za bibiliya n'ibindi ifoto yawe yawe wowe ikintu ushinzwe muri urwo rusengero cyane se ibintu byiza umurimo w'imana ukarushaho gutera imbere tukanawubaha cyane ikarita yawe y'urusengero hejuru hamwe n'irangamuntu byose ibyangombwa by'umuntu w'umukirisitu cyane se ibintu byiza wizera imana ni agatekerezo kacu bwite bitari ibyo ibi rwose bigomba guhinduka